Yes, bafana mukunda Vania. Vania TV, tukaba twongeye duhuye n'ibyamamare bibiri. Iki kimaze iminsi gitwite, uyu we ni umukanishi. Njye mukamuzi muzi ko nigiye mukamuzi ko ndi digidigi. Shaka cyazo wambaye Air Force pe. Oya, kiye nambara neza kuko byari ibintu bijya binyura. Ese si pirate ko ndabona Amafaranga tubona muri iramukwira cyane, Inye? ntabwo imukwira. Inye? Niyo mpamvu yacyondotse hariya hino. Inkweto. Oya, no arahengamye ukuguru. Oya, ntabwo ari uguhengama. Oya, ni ahengamye ukuguru. Izi nkweto nari naziguriye wa mugore kuri ku munsi w'abagore. Iyi zari nyine izi ngizi. None zimuguriye rero ngira ngo nzazimuhe. Nsanga yagiye kuri 7, umunsi w'abagore wo ku itariki 8. Ndavuga ati rero nanjye reka Ubwo nyine njye yakurushaga ikirenge. Z'ukwa gatatu. Z'ukwa- Nose umunsi w'abagore wa Uba mu kwa gatatu ku itariki 8. Mu kwa gatatu, mu kwa kabiri kuri 15. Oya, umunsi w'abagore. Saint Valentin. Saint Valentin. Niyo nitiranyije. Oya, kuko wowe utari umugore, ubu ngubu nibwo ubaye umugore. Nako nta nubwo navuga ko uri umugore, no kukubomora gusa. Oya, njyewe mfite umugabo, bro. Ufite umugabo kuko seriye man. Ndubatse, baby. Urubatse? Arubatse. Cyangwa ni mu buryo bwo kukwica. Oya. Oya rero se byari ibintu binyobera ko ndeba aho washakiye ubwo wabaye mubi kandi wagombye kuba mwiza. Bizagenda neza unoze usuka urugo rumera. Cyokoze uko biri- Kubera ari mu itangira. Kubera vitamine A wabyibushye iki n'iki. Nako nabaye igikara. Wabaye igikara. Nakundi. Umusatsi arakura wajya gufata no kurara gutyo ugakoraho, ariko kuko ndeba ufite neza wacana. Winkanga. Ubu Uretse turi mu- gira discipline. Discipline zano turi kubiryo. Gira Iyubahe. discipline. Cyangwa turi mu ndege. Iyubahe, bro, Ni iyubahe. ukuvuga ngo Ase waretse. ubundi we none kugira ngo wemere ndahita ngukubita na jito. Urumva wabonye ka kantu safari nyuma, ubwo ni nyamabondo nyuma. Safari nyuma none uyu rero umukobwa None se aka gakobwa kari uyu mukobwa kagakuye he? kari gakobwa we kamazeho iminsi numva karya kisiga igikakarubamba. Gukora iki rata mukobwa? Ni umukanishi. Rero ni umukanishi. Ukanisha iki? Mwanika imodoka. None se gukanisha imodoka no gukanisha kuri YouTube? Oya, n'ubundi uvuga ngo None se yaje kugaragaza impano. Ese, reka Waje nkubwire. gukanisha kuri YouTube. Reka nkubaze Eh, witwa ikibazo. umukanishi? Na umbajije uko nitwa, umbajije icyo nkora. Nagakubaje uko witwa. None se kuri YouTube ho ukakora iki? Kuri YouTube acuruza amagambo. Mubaze ko atari ugukanika kwa kundi gutya. Oya, ntabwo ari. Rata nibyo nakubaza. Cyangwa Ntabwo ari iyo cyangwa mekanike. uri indangamirwa. Oya, ntabwo. Oya, nawe umubajije ko ari Ntabwo ndi indangamirwa. Utajya kuba wongera ubugamba nahita kubuturushye washyano. Ese umuntu umwe wagira ubugamba ati Kankubaze gusa ijambo. umugabo yarimo kukureba uvuga ngo bari Uretse- Ntega amatwi, ntega amatwi, sibyo? Iyo uri kwibaraguza utwo tugamba. Reka uraje wumve n'ibindi urabivuga. Yes, ubona ni ukuvuga ngo ndaje nkuzeho rero harya wowe ukanikiraye. Kanishyura. Nakutegeraye. Negera. Eh. Imodoka se? Yego nyine. Negera muri gare. Muri gare. Gare iyo ari yo yose umuntu ahita ageramo bitewe n'aho agiye. Uyu muntu ni gakuru kuko aba yisize. Ni gakuru. Ni mukuru cyane. Nose kuba ari mukuru no kuba yisize bihuriye? We ni ukuvuga ngo urabona buriya abakobwa kuba ukura afite hasi heza. Hasi heza, ariko kano wahabonye gatwe se? rwose Ariko se kameze aka gatwe nk'igipfunsi. Ako se mubaze kaguhoye ijambo aka gatwe. rimwe. Jya ubanza wiherewe. Ako. Urebe ukusa, urebe n'uwo mubebe. Buriya nta mugabo mububaho. Oya, ntukazajya Nose misere dore abantu bari sigaye kugira umugore. Kagore kamataka. Ntawe wibuka ko twapfuye yuko mfite abana. Njyewe mbana na Nyamabondo, igikeri cya Nyamabondo. Reka uzi ko Nyamabondo wamunyura hari. Uba nkubwire wa mugabo we ni igihe wamubanje. Ujya kuri YouTube wandika mu Miss Element, urebe umugabo mfite ukuntu ari igitomati. Oya, nakurikiranye amakuru, uriya mugabo Eh. ntabwo ari umugabo wawe. Ni Ni uwande. uwande. Muri mu ntuzi. Zimfashe rata, zimfashe. Ni uwande. Ni uwande. Uriya muntu ukasa nka Rukundo y'impayasi. Mbese birakureba, ushinzwe gukontorora abantu basa na ba Rukundo. Oya, no. Wasanga ari muri umunawe. Oya, narigeze ngo Ntabwo ari umuvandimwe. narigeze ngo niba arwaye gowa we. Aha. Ariko narumiwe. Ariko mana nyamadigi Narumiwe pe. we. Cyokoza ndishimye misere, namaze iminsi nakubona. Ni ukuri rero ndishimye, Uzi ko iminsi Nyamabondo. mushize twavuganye ukambwira ngo uri muri regere. Muri regere. Eh. Bagira ikeri Nyamabondo aye Nyamabo. Uzambabarira none se ubu ntabwo ukiririmba none Iryo jambo regire muvuga se risobanura iki mu Kinyarwanda? Baba babwanutse. Baba bwanutse cyangwa regere ni iby'abasukuta. Ariko Eh, Ariko tugiye tubigisha kuri nk'umuntu warongora isadunda yavanga afite umugore. Wese uwo Buriya rero njyewe dore abantu bari njyewe uyu nguyu napfa ku murongo. Uzi impamvu napfa? Uzi impamvu uyu nguyu? Icyo wapfa. Uyu nguyu byibura ntabwo arararuka nkawe. Ko bajya bavuga se ngo nta mwobo udahisha inzoka. Yesu ukora. Ifuku ntabwo ariko babivuga, nta mwobo udahisha ifuku. Hoya navuga ngo tureke iby'imyobo wowe Eh. cyangwa iki kuvuga ngo uyu nguyu urabona aracyafite indangagaciro, ariko uyu nguyu asigaye afite kirazira. Ndi umunyarwanda. Kirazira kugira ute? Umva nguririmbire. Ndi umunyarwanda muzima, niko gaciro, ndi umunyarwanda. Arambikiriye. Umugore w'umwana rwose uratubikiriye aho. Bajya no guhoza umwana ngo bebe ngo ndu. Ubundi kuririmba bitunze abantu. Ntago wabaho. Yego se. Wasabiriza. Nasabiriza. Shama arakurasha. Ukuri kari kari njya numva uririmba kuririmba kwa kuri kumupfuna ngo pfu ngo neke ngo niba ngo neke neke pfu. Ibikora kwa kunda. Mega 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 mega. Shana ukuvuga ngo rero Ariko aho muvuze nabi, ndabona Miss Eri ameze nk'uwo. Oya, muri Miss Ategereje afite umutima. ibibazo, barimo kumwirukana mu nzu. Yego. Miss Eri. Ni ukuvuga ngo yifashe muremure ngava mu ndiri ya ba bandi ajya Y'abambuzi. gutura Ariko se i nkubaze nyama, Kanombe. usibye umunwa wamezwe, Eh. njye nigeze nza kugutakira ngo bari kunyirukana mu nzu. Ushinzwe iki wowe? Wewe ushinzwe iki wowe? Uri mu by'uburate. Ushinzwe iki Yari afite wewe? umugabo w'umudesipora Eh. w'umusaza Gasaza wari waramwishyuriye Nyama, ibyo bintu. please, umva nkubwire. Birangiye Ah, none please, umusaza Nyama, yagize gute? Nyama, umva nkubwire. Yamusanutse. Banza ujye wumva Ubundi ariko. kare ubundi- Jya umenya ubuzima bwawe, ureke kunshingaho. Ntugafate ubuzima bwanjye bwo ku giti cyanjye ngo ubuzane kuri Kubera kamera. ko mvuze- Unasikia? Muzehe. Iby'abasaza ntabwo Muzehe bikureba. yabonye umugabo w'umusore. Jya ugira ikinyabupfura. Rata ibyo birarangiye. None Wamaze. ajya mu nzu by'ibyo bibiri na saro irimo dushe na tuwarete. Ese birakureba? Wabonaga wayishyura. None se ntabwo utakiye ngo unyishyure? Ageze arangiza amfotora anyiyereka ngo muziga ryama amashuka y'umweru kandi abapfiriya dobandi yabaga muri chambre itanu umwana. Urwo rutwe rw'igipfupfu ruba ruri kukurya. Ruki. Urwo rutwe. Ko washyana we wabaye. Ah. Ase Ese mwirwa. Ariko ntukambwire nabi ngo nanjye ndeka kuguha joro. Oya, umva umva nyine nkubwire. Minisitiri, muri iyi minsi urakennye, ivugisha ukuri. Umva nkubwire, nakena Abadiaspora ntega barakumenye. amatwi, nakena nakirana ibikureba. Ese Hari inyungu ubundi bifitemo. Oya, dore abantu bari iyo umeze neza si umpa akazi. Ese ko atari kuguha akazi yakennye? Ii, Kwirukanye. iyo umeze neza umpa akazi, dore abantu bari. Ufite umugabo. Yahinduye Umugabo wacu ari gukora konti. Uwo mugabo, uwo mugabo. None kugira ngo wemere uriya mugabo, mbwira mu telefone wumve ko ari umugabo wawe. Ngaho mu telefone. Mubaze Nimero ngo ye mu telefone. Afite nimero ye. Gira vuba se. Ahubwo Telefone. njya guha umuti, njya guha igikangaga ukubita igikakarubamba, urabyumva neza. N'umukunde. Urimo urakungura wa kintu. Ngenza ndi kuri furushere ukaza ukankorakora. Ayiwe. Se nk'iyi sadunda uyikuye he? Ko rero nawe kamerama uyivumbuye. Kagire inkuru. Bakuvumbuye. Ni sadunda. Iyo sadunda ni ubwa mbere uyibonye bebe. Cyokoze sha abantu mwese Sibwo ni Imana. Reba waje ku izina rya Ntuza, reba Ntuza aje ku izina kwa Ntuza, we bamutera biragaragara none. Ase aratwite. Nanjye nzatwita ngo bafite umugabo. Umuki. Ariko se ntabwo ubibona, nagushona. Ratari muremwe. Iki ngiki wa musika we ntabwo kimaranye iminsi gahambirwa. Araburi sara amafaranga nta foto nta cyabaye. Naki. Nta foto nta Ya bino. cyabaye. Oya, afite umugabo muri iyi minsi barimo gukora agapuranka, ariko uyu nguyu niwe urimo kumuzamura. Frank azi iki? Amakuru mfite, uwo mugabo yize hano kuri hano Ndi kumuzamura birakureba iyo muzamura. No, oya. Birakureba, ni umugabo wanjye. Ntabwo ari umugabo wawe. Ndi kumuzamura ariko mwarasi ngo ndimo ndamuzamura we. Ndimo Ariko, ndamuzamura. reba Ese niba umuntu ari kubyemera Uzi ikosa rya mbere rw'abakoze ni ukuvuga ngo azi ko afite umuntu umushoramo, kandi umuntu impamvu amushoramo ni uko uyu nguyu amuha onorayini. None utangiye Ubundi online ni nde? Ni wowe. None utangiye gushiramo ngo ufite umugabo muze ubyumvisha. Oya, none se yabura kuvuga niba afite umugabo ngo kugira ngo atamushoramo? Wenda uri gushora se n'ibiki n'ibiki. Narumvise. Erega niba ari ukuri kuba Mani. ari ukuri yarashatse yarashatse. Ngo bari gushora. Wowe Oya, ni wari ikigaragara ufite cy'uyu muntu rero mana ari kuri Ah? uriya ufite ibibazo nk'ibyanjye na bizuru. Oh, mfite ibibazo by'iki? Sasa. Huh? Siko niyo yaba ari muri piyava atamubwira gutyo. Mani muri ki? Niyo yaba ari bwa muri butaracuramye cyangwa bwa bwarihengetse borobora bora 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 bora. Amba nkubwire misere, ongera ugaruke aho wari utuye, wongere ugaruke, wongere tugufashe. Narinuye ntabwo ariwo ngituye. Ahasigaye hari Ganza waramubuze n'impamvu yifuza. Oya, none yari atuye. Wasanga Yesu yaramwimuye. Yari atuye mu Gashyekero aho bita kwa Murokora kuko yanjyanyeyo. Baguti guti. Aba muri chambrette. Urabyumva? Ejo bundi Imana imugirira ubuntu, imubara mu cyiciro imugeza mu kindi. Uretse wagira ngo agume muri chambrette kandi Imana yaramuteye agateka. Wa ni ukuvuga ngo noneho njyewe reka kusimura turavugana buri munsi. Nkwereke ko aba yanyoreje ibintu kugira ngo tugire. Mugire ko mwigenza. Online. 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 Oya. Ni ukuri kw'Imana. Ni sireye ariko y'abadiyasipora. Aguti guti bamba. Maze sesa njya gushakira umugabo w'umudiyasipora. Ariko se kora zizazikurikiza. Oya bumureke. Misere mugira inama. Ariko se bite byawe? Ibyo Igihe nshinzwe mukora. kugira inama. Ibiki se dukora? Nyine nka kuri umudiyasipora gufasha ibyo gusa kugira ngo bigende neza bimubwire. Inde? Wowe. Wowe kanyamagambo, wowe ushinzwe kubara inkuru nkaho wari uhari zibara. Kuvuga ngo Bimubwire. rata urabona misiyeri. Kuvuga ngo afite Mana abafite abagabo we. b'abadiyasipora bamuhamagara babiburayo cyangwa muri Amerika. Noneho ikintu akora baramubwira ati Kure ugiye kubigenza, ugiye kugarama. Noneho iki ni iki? Utungeyo telefone, ariko urumva babanza kuyamushyiriraho, niba ari tarani cyangwa se inkani, si uko bigenda? Ngiki? Shamari, uyu muntu ari kure mani, genda yigendeye kabisa. Nanjye Waje muri Urigendeye se wagarutse biki? muri mudu. Urigendeye. Ntuzi ko niba utari muri mudu. Ariko sibyo birakureba. Oya, none se. Kugenda nibaza niba koko atari muri piano, uzi ko nta kintu ari kumva. Ibiki se aho mu Ba nyine baramubwira, urabona. Muvuge iki? Hari igihe umuntu yaba muri privé cyangwa kuvuga, ariko nta ari muri privé, ariko nta ateganya kuzayakura, nibwo yicara ahantu akamera. Mu izina rya Yesu. None nta hantu uzayakura. Bro, na privé nayo. Kandi wumva afite Ibyo abadiaspora. ntabwo bikureba. Oya, ni ukuvuga ngo Ibyo buriya ukura wirebaho, abadiaspora bateye. Misiyere umuveho. Misiyere ni umwana w'Imana wasizwe amavuta. Oh mana. Cyokoze Yakorejwe n'ikara ujya ryaka muri ku bino munwa. Naje muri bino bintu agangika. Naje muri bino bintu agangika, ava mu cyiciro ajya mu kindi, ajya kujya gukora ikiganiro agiye mu Ariko nzu. mbabare mbwise ukuri, ushinzwe iki? Inde? Wowe. Nshinzwe ndi kava. Uri ka basaze noneho wa live. Kava icyo bisobanuye? Ntabwo mbizi. Ntabwo oya, ntabwo wabimenya. Kava nari nzi ko ari umupfundikizo wa wese. Oya. Yize ikigoroba, yize ikigoroba. Ndi andi kava. Kaba. Turi mu bariko. Oya, ndakura mu bise. Cyokoze nariye agaceri, njya n'amashu. Ariko ko Ni ukuri utagerageje kuvuga- kubasobanurira icyo bivuga. Oya, nakuvuga ngo mbivuze ubwo naba ngiye ahagaragara. Nako bavuga ngo ibuye rigaragaye ntabwo riba ricisha isuka, akazi Iyo umuntu ari kaba spy. gapfuye. Ubu nicyo ushaka Kandi kuvuga. uvuga ngo rimwe na rimwe Ugomba kwicisha ubu uvuga ngo uyu abantu. mwana mubwiye ngo transmission ahita amenya icyo ari cyo, ariko iyo umubajije ngo transmission ntiyamenya ibyo ari byo. Umubajije ngo taya, yamenya icyo ari cyo. Tumubaze twumve. Ariko nanjye hari ibyo wamubaza ntabasha gusubiza, kuko buri muntu n'ahantu ari nyine n'ahantu aba Oya, ari. ibyo nta mazi atashobora gusubiza. Nyine Wenda aribyo- urabona amahirwe wagize, we ntabwo uratangira gutega. Ese yarateze? Gutega iki? N'ubu barateze. Igitambaro, gutega indege. Tege ubona reka umuntu atega imodoka, atega igitambaro, wakarisobanukirwa. atega. Gutega ni ukujya muri Nyine gare nakura ugatega nyine imodoka. kujya ku muhanda kudandaza amagara mu Kirundi. Se buriya bayadandaza bate? Amagara akura nyine, ubuvuze ngo nakura nyine, umuntu akabaza ngo nangahe. Sasa wowe ikintu ibyo ikintu ahantu wabereye muzima wowe ni uko na nimero yawe iba kuri channel yawe, umuntu agushaka nakubona kuri channel yawe. Niba umuntu agushaka wakubona online, ntabwo biruhije. Mbona online he? Se yakubura? Yambura. Bandika bamisere barebe. Bandikamo message. Cyangwa ni ukuvuga ngo iyo wanditsemo na Nyamabondo, aho twakoranye hose ahita hazamo, nawe uhita uzamo. Ukabura mwamamaje. We nawe yariyamamaje gusa ntiyazarara mu ishyamba hano hejuru mu Kigali. Yararagamo se mu buryo bwo kwiyamamaza cyangwa mu buryo bwo Ntabyo uzi. kubura? Yaje mu buryo bw'urukundo, avuga ngo akunda. N'uyu waje akunda ere. Ariko yaje Ariko rero akunda. Imana urimo uramureba nabi. Oya, indeba nabi njyewe niba nkurikira imbuga nkoranyambaga nta nubwo nari nzi ko ari we. N'uyu uratumwa wari uryamye mu ishyamba ashonje. Oya, ntabwo yari ashonje, yari aryamye, ngiye ko nabibonye. Ni urukundo ere yaraje si ubundi Kigali ngo ukamuburara, si ubundi mwaje kubonana. Dore kuneza. Oya, wigira gutya, reka nkubaze. Wari ubwiye. Niwo mubone. Wari warigenje. Nari narigenje iki? Niwo mubone Elementi waje Waramaniga kumubona. wateranya abantu wowe. Oya, widuteranya pe. Uyu mukobwa ndi uko turi kwiganirira ari kumbaza nanjye nkamubaza. Ngamusubize Jewe rero. ngize uwo mugisha wo guhura Nakunze nawe. Eri. Jewe nakubonye ku mbuga Yego, nkoranyambaga. Elementi Atrendinga. yarabaye Elementi ahantu mu ishyamba uvuga ngo wavuye iwanyu, icyo gihe wari ubanza ari manibu mwari mwakoranye, simbizi. Oya, ntabwo ari. Hariya oya, ni inshuro nka zingahe namubonye. None ikibazo ndi kwibaza, Yaravuye Ere Nyamasheke. mwarahuye, urukundo rwarashize, byagenze bite? Yesu, nibyo ukeneye kumenya. None se Ariko sinakubonye. kureba muri mikoro Noneho nahije. ko wagira ngo bakuraho None inkeri. kuko umuntu Kandi ndi kureba uwo turi kuvuga. None se kuri udafite courage? Ese bite courage ndi guhinga? Buri uvuga ngo iyo ufite courage uyu munsi wagira ngo Imana yigurata yaje ari umwana mwiza atazi kuvuga, niyo mpamvu nawe namuyoboye nabonaga. Oya, wibiseka, njyewe muye n'umuntu ari Nyamabondo ni umusazi. Bize bagurere uramba nawe usigara mu bantu bambabaza. Bambabaza. Maze barubwiye. Elementi. Subiza umufana. Njyaga ndi umufana, ubu nawe n'umuntu umfana. Elementi, mwarahuye, byagenze bite? Urukundo se wari umufitiye rwararangiye basi? Ntabwo rurarangira. Basi se mwarahuye? Oya. Haza undi mutagera ku kibuye. Yarakwanze? Yego sheri. Ese yakwanze mwahuye, mwavuganye, byagenze bite? Turavugana. Yaranamburotse. Bajya kumuhamagara se? Cyane. Kuri nimero ye? Ariko reka nkubaze. No kuri noza yanditse se? No kuri profile no kuki? Handitseho Miss Element. Iryo zina ryanjye. Ngibi wapo washyano. Yego. Ngaho gamara. Ariko se koko niryo zina ryawe original? None se Kamazina ya original kanyakwereka none. Mubaze ijambo rimwe. Ceceka. Oya. Urihakana ni iryawe waragize. Warayivugira kubera ko niwe. Urihakana Ntabwo ni yayavuga iryawe kuko. waragize. Ni mabi se ku buryo Ni mabi. Yewe. Miss Element. Wabonye Miss Element. Nitwa Miss Elle. Elle winteza imbeba. Menti nabiri. Eh? Menti Ntabwo nabiri. rero nagakureho. Nagakureho rero. Ugakureho. Oya, bariho gakureho. Nose kandi ni izina rye. Wowe kababaje gakureho. Inde mubwira bikwereka ko atari ko ataritse ku neza we. Bla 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 bla. Yesu we, nge nari nzi ko basi mwaje kubonana cyangwa se waje gusubira Uragira ngo mu rugo. duhuze chérie. Burya ntabwo mfite ubushobozi bwo kubahuza, ariko bitewe n'uburyo nabonaga ufite agahinda, mfite ubushobozi nabyo Mana. byo kugusengera. Yego. Mana yanjye. Ese waje kuba utyo gute? Gutya gute? Gutyo gute? Ehe. Gutyo gute? Yego nyine. Nashidutse nabaye gutyo gute. Reka nkubaze ikindi kibazo, sibyo? Yitwa Muhowenimana Josiane. Niyo mazina Yitwa nyakuri. na neza. Muhowenimana Josiane. Josiane. Reka nkubaze ikindi kibazo, sibyo? Reka nkwibarize rati ikindi kibazo. Ibaze ureke uyu musaza. Ukumva ngize akananahindura agatebe. Ukumva hari ibintu bibiri bituma uri kubona nk'ubu ko tuvuge kuri Dore Imbogo cyangwa se n'uyu nguyu wa Juno Joyeuse, kugira ngo yamamare cyangwa amenyekane yazamukiye ku izina ry'umusitari. Nayo ndashaka kubaza, yari urukundo cyangwa wagira ngo nyine nawe wizamukire wamamare nk'uku nguku we wibereye Miss Wari Ellen? warigenje. Mubaze ijambo rimwe. Ureka. Reka kwibaraguza utugambo kose wabaye. Reka gushyuha nk'inkono. We. Mumpatira ibibazo shana ndacyo twakuzaniye. Umva mbwire rata. Ayi we mumuvumbure. Oya, Kuba ari urukundo, sibyo? Cyangwa ari ukwamamara, byose birebanye. Nawe ariko bireba. nyine bireba. Ntabwo ushinzwe kubimenya bebe. Umva, ntago nanjye Okay, ndaje wikivanga mu ntago naje nk'umuntu uje kwivanga, narwo naje Oya, nk'umuntu tugomba uje gukora kwivanga. system. Niba umuntu Turi mu kazi. Oya, sinjye- Turi mu kazi mu kinyarwanda. Ntabwo yaje nk'uje gutata. Turi mu Nta kazi. nubwo Mbwire rero, nanjye ntabwo Ngo bamubwire bebe Ni arwaye. uburenganzira bwawe. Ufite uburenganzira Ntabwo ari bwo ubwe, kugira ni ubwawe. Ufite uburenganzira bwo kuvuga ngo ikibazo umbajije Ntabwo sinyigusubiza, nyigusubiza. ariko nyine wivuga ngo ni ukwivanga. Rega niba ubuzima bwawe None banga wabushyize urifashe. hano ukaza uvuga ngo ukunda ere, ari ere turamufana, niba hari umuntu waje ukunda Wowe ere, ubwo genda nawe umufane, yaje genda kumufana. umufane Miss Ere Mure. Nese Genda ufane urafushye. Ere. Arafushye. Ntega amatwi. Urafushye. Urafushye. Miss L nako Element. Element namubyaye. Ariko Okay, ngomba kuku none se ngomba kukubaza. Umva si ikizi. Oya, ariko ubwo ntabwo mwaba muri gutuma mwaba muri kuzikura kabuze kuri we buriya. Kereka niba biri kumubabariza umutima, nabwo yavuga ngo ibi ngibi ntabwo ndi kubishaka, Inde? ndeke kubimbazaho. Bivuga Mbese gute? ibyo bintu ko Iwe- Ntari si biryo zina kiriho Josiane. Wawe ni Imana Josiane. Niba bitagize. Ariko njyewe nibarizaga niba afite uburenganzira bwo kunsubiza aransubiza, niba None atawufite se rata mubaze it's okay. mubaze ikindi. Ariko Mubaze ikindi. ariko mushobora Ari kuba rero si ubwo ibyo namubajije mushobora kuba byose mwamufite yansubije inugu iki? yuko n'ubundi yari inshuti ya Element hari. Ntabwo bagize Ntabwo ntabwo bigeze bigeze bahura. baba inshuti. Ese Kuko njye warabibonye? Element wangu avuga njye ngira Imana yo guhura nawe. Wabyumvishe? Barahura pe. Njye ngira amahirwe yo duhura. Njye duhura muri Kigali University. Muri Kigali University. Kigali University. Yego nari. Ni ukuvuga ngo nta nubwo amuzuye. Buriya none kugira ngo wemere buriya utagira ngo afite n'amenyo y'impingikirane. Kugira ngo ukuntu ugiye tunahura. Nyine muraziranye nta kibazo. Urabyumva? Mbese amenyo Ni n'umujana buriya akunda kwiyambarira bodaboda. Amenyo y'impingikirane. Oya, Ni ikimenyetso ni cy'uko ikimenyetso ko nyine duhura. Oya Miss Eri ko Ni n'umufana wanjye ko mbona byahatari. bigaragara ko Element yenda hari ukuntu wari umufite ku mutima. Jya uvuga Josiane wanturiwe nawe. Jya uvuga Josiane se Oya. Oya, mureke ni izina kuko nawe ese ubundi wowe witwa ndaga? Njye nitwa Nyamabondo. Oya, nyama nuko nawe nyine ari kwitwa Miss. Njye amazina nyakuri nitwa Manirakiza Placide. Nuko nawe rero utagenda ngo ukureho kuri cano yawe ngo uyite Nyamabondo. Manirakiza niba ari Oya, ni ukuvuga ngo banza wumve se. Placide. Njye iryo zina niryo bambatije. Ni Placide. Njye iryo zina ribatirijwe mu ruhame. Oya Kwitwa Nyamabondo tubirira inyama, tubirira n'ubugari. Tunywa na byeri. No Miss Element. Miss Element yari kuye mu ishyamba mu ki. Ariko nawe yarariryamiye iyo mo Kigali arariririra Oya, rero. Hari ikibazo rata nshaka kugira Buri ngo muntu azi izina n'uwo erese nawe Ubu niko yitwa. urabona bigaragara ko wamaze gushaka undi mugabo. None buriya Aguhaye Element. amahirwe yo No kuri WhatsApp niryo ririho. Element nk'ubu uramutse mubonanye. Ugakurikiza uburyo n'ubundi wamwiyumvagamo umukunda, muri wowe wakwiyumva ute? Reka kuba Oya, ibyo ni nko guhura n'umufana nk'ubu Ese nkababaza ijambo nk'ubu rimwe. ngubu. Ko bababajije Miss Ere mugasubiza, ni mwebwe Miss Ere. Ko ya Ntabwo ngenda Wambarize. wishanuka rata, ngusobanurire. Barakubaza ati nk'ubu kuko ufite umugabo wenda Miss akavuga ngo Agwaye andi mahirwe. Agwaye andi mahirwe kuvuga ngo reka kugira umugore, wa mugabo wamuta? Atamutase umugabo ariko Element yaryamiye mo Kigali. Oya, mureke atubwire, Element mureke Reka wumve se batamuta. Mureke tubwire. Ikiganiro ni umuriro. Mureke tubwire. None se babaza ijambo rimwe, wowe ubonye umusore ukunda mukabana, hakaza undi, wamuta? Njye ntabwo namuta, nabagira bombi. Bombi. Nababyimba bombi. Nga. Uyu nguyu rero arashoboye akazi. Yababyimba ni double. Urumva ngo ninye ni double. Ngo yababyimba bombi. Umva shaye mukobwa, ngo ni double sha. Urumva ukuntu Nyine ashoboye. nyine rwose, urumva nyine yaba akiri umwe yababyimba. Yabike. None ubwo ko numva wababyimba bombi, umwe birashoboka ko azaba ahagije buriya? Oya, nimumbaje se ngo mu gihe yaje. Ubwo rero naza nyine nzababyimba bombi, mu gihe ataraza n'umwe. N'umwe. Umva sha, cyakoze useka nabi. Ntawamusimbura. Umeze nk'inkungu usa ngo kwa ngo kwa. Nyamara ni uko imana kuvuga amagambo mabi, uransetsa, njye uranshimisha pe. Gusa amagambo avuze ni ayahe? Ngo nseka nk'inkunguzi. Ngo kwa. Uransetsa, wallahi billahi. Inkunguzi y'umuntu si. Cyese cyakoze sister, kuva usi bwa kabiri dukora cyangwa gatatu? Ni ubwa kabiri. Ariko ubu n'imbere y'Imana ndishimye bitewe n'uko Oya. ugerageje kubaza umuntu. Oya, namubaje. Kandi ukuvuga ngo n'ubu ntabwo arakwiyumvamo. Ntabwo Aracyakora bakavuga ati ikintu bagikuye ubwire wanyaye. Oya. Ubwire. Okay. Wineranya we, mva nkubwire. Kandi izo urabona ako karavuze ngo "It's okay, it's okay, it is okay." Mbarate. Nawe aragakunda, ariko wowe yakibagiye kubera wowe. Mbarate. Ngaho ukavuga se kaburyo kavuga ngo "It's okay." Aho uvuka si bindeba, aho utuye ntabwo bindeba, nta n'inyungu yanjye. Ateye ku mema w'impyisi. Aha. Atera fraîcheur hamwe ndayigura gutya. Sensa. Eh. Ubwo nawe se ushaka Uziko ariko kuvuga ko ku nawe muhima harimo umutima w'umujyi. Muki? Umutima Uriho w'umujyi. umutima w'impyisi. Umutima Uriho w'umujyi. umutima w'akajagari. Ahaha, akajagari. Nose Ntiwahimutse kubera wabuze amafaranga yo kwishyura? Njye navuye. Ntiwahatuye se? Nabaga muri etaje barayiseze. Ariko numva munaziranye, mufite ibyo muziranye. Turaziranye. Yesu we. Zone tuziranye. Ese we ntimuziranye? Ariko ikirenze kuri ibyo, ngewe nta mafoto ndamuhaye yo mu mashuka, kandi we numvishe ngo warayamuhaye mu mashuka y'umweru, si ubyivugira? Amafoto yarayanyeretse aryamye mu mashuka y'umweru, anyereka akazi gakoresha na siège, kandi sasa nubwo ayikoresha bo ntabwo ayizi, nabo ngo ni toilette ya kijyambere, kuko iwabo nabo zino zo baravuga ngo ni agacurama. Ariko ko numva mwamwihaye cyane. Oya, ntabwo Oya, reka no kuvaho nawe. Ni ubwo mumufitiye kweri, urabona yashatse umugabo. Wasanga ari n'ishyari cyangwa Asigaye Ariko abyibushye. Yashatse umugabo aba mubi. Aba mubi. Imbere y'Imana, uzi ukuntu mu minsi yashize wasaga we. Ibihe Reka bihora. n'impamvu asigayemo akazi. None se ko mutamubwira? Asigayemo akazi akaranyishyura neza. Uretse ko ashaka kugera kuri Nyabarongo byageze bite? Yashatse kugera kuri Nyabarongo kugira ngo anage mu ngona zindya. Ni ukuri ko bano bantu ni abagome bamaze mu gihe kirekire. Arambwira ati: "Oh, ndoti ubu nabipazi byo kuri Nyabarongo nkwereka." Noneho umuntu bari gukorera aramubwira ati: "Bafite gahunda yo kuguta muri Nyabarongo." Uwo mama we nawe ati: "Ntabwo mpari." Wasanga uwo muntu yabara abateranye. Ntabwo duteranyije kuko rwose yajyana kuri Nyabarongo kumara iki? Aba content. Usanga Dore ngo ari wowe nahibereye bari se. gukorera. Dore ngo yarabihibereye. Mureke mbabaza. Kandi shaye umuntu nyishyura neza. Ariko nuvuga ngo nawe Yarakenewe. Oya, muri iyi minsi warakennye. Niba Oya, amaze icyumweru nanone. Niba amaze icyumweru ntarakora kuri channel yawe. Kandi uza kuri channel ndi mu bantu barebwa. Shana, imbere y'Imana nta kintu ufite muri iyi Ahubwo minsi. uri kumva ikintu Eh. Nyamundo ari gushaka, ari kwisabira akazi. Oya, nta by'akazi. Yakennye, ntuheruka Banza nyine kumuha wumve. akazi. Amakazi. Niba umuhemba Umva sister, amakazi kubera yuko abona kuri channel bandeba. Siko bimeze rata? Nari najya kuri channel yawe ngo uhombe. Nahombye rimwe. Ryari? Noneho wagezeho, umva n'icyareba ndajugunya. Iki? Ega nyine nawe Oya, ari nabirenze. kugenda asaza. Oya, ikihe kiganiro nakoranye nawe cyangwa cya 7600? Oya, ni nk'igiki cyatumye se waba uhomba buriya ra? Oya, guhomba no kuvuga ngo urabona uyu Wese mwana kirimo. aragera no ko bamubo asigaye yoroshye yewe. Umva ntutangiye kandi. We. Imana. Si ko umugabo nawe kugira ngo nemere kujya washatse umugabo. Gerageza aze gukora content wambaye igitenge. Igitenge se nicyo cyera si yagenda asakana gitira cyangwa akakigura? Igitenge. Hari umukobwa se utagira igitenge? Woroshye. Ese bihita bisobanura ko se aricyo cyagukumvika? Nawe ibintu uri kuvuga Uyu aragifite, nawe ugira washingiraho. igitenge. Ibintu washingiraho nawe Uzi ijambo rimwe, nawe ntugashake gukomeza Nyine ibintu. nawe ugira igitenge. Njye ntacyo ngira. Urakigira? Utakigira. Ugira kimwe se? Kigira kimwe nyine, icyo ari cyo cyose uri kuvuga mfite kimwe. Ariko mana we, narumiwe ngo yarakibirinduye. Akicara hejuru ari hariya hirya, namubonye nzi. Yarakibirinduye. Sinzi niba yagira ko namurebaga ngo yarakibirinduye. Nuriya mugore asuriye. Yandutse ka undi aba yambaye ibitenge abyina atya. Icyo ni igiki babirinduye se kandi? Icya Satani. Cya Satani. Igitare cyari kiri hejuru y'imva ye. Yarakibirinduye. Igitare. Oya, ni igihe Ni cya gitare se. kibuye. Oya. Ngo yarakibirinduye. Nose iyo zose bashyizeho ibuye. Bashyizeho urutare nirwo rwari rupfundikiye. Reka da, ni intuza bafashe, ni nk'ibati. Humure. Bashyize ibati. Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro, ibyari imisozi ubindura amataba, nkagubwa neza nkaguhimbaza Mukiza. Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro. Kantu. Mwitonze rero. Kanera nanjye. Mana z'amana ikunda abantu. Yego. Ndagusabye, ndagushimira kandi Yego, ndakuye ku Yesu. mutima, ufashe Miss agaruka mu murongo yari arimo. Ahubwo muri kumugerera ku Kuko ngingo. Mana yanjye kandi nkunda kurusha abandi bose, Mana indeberera, Mana yampaye igikundiro ikampenda nziza nkunda kurusha ibintu byose biriho, ongera ufashe Miss Element yongere agaruka mu murongo yari arimo, kuko yabonye umugabo abura amahoro. Niba uwo mugabo ariko icyaga adahari, wa mugabo nawe koko, niba Miss Element avuze ko uri umugabo w'umufasha, ntuzamuhemukire, kuko rimwe na rimwe wasanga waramukundiye ko ari umusitari ariko nta buranga afite cyangwa indangagaciro. Ni ukuvuga ngo rero Ko numva se Rimwe na waba rimwe muri amagambo. Ko numva waba uri kumusebya ku mugabo we kandi. Uretse gato, rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo, nkumva naguhobera ngatuza. Yawe. Mukunzi wanjye, urukundo rwanjye, yeah. Indirimbo y'abandi urayangije. Ikosore wowe uyizi. Ayiwe, ayiwe, ngiye kugira ubu none ngiye kubabaza ibibazo by'ubwenge Ngo yaratwimanye. ariko bidakomeye, sibyo? Ako dore ubwatsi. Statistique bisobanuye iki? Statistique? Eh. Ndumva ari sitati lasitike ese, sibyo? Statistique. Yes, ni minisiteri. Sitati lasitike. Ni minisiteri yeri. Ntabwo nyizi. Yes, statistique sobanuye ibarurishamibare, ni ukuvuga ngo nigena. Nawe ubaza ibibazo by'ubwenge. Urakishoboye. Statistique. None statistique nyine ngaho none nabigukomera, statistique bisobanuye iki? Njye nagusubije uko mbyumva. Iyo ni minisiteri ishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda. Yeah. Niyo itanga raporo z'Abanyarwanda ngo ni 13 cyangwa 14. Iyo minisiteri iba mu mujyi hano munsi ya Shike. Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda yitwa nde? Nawe nzi. Wowe? Nanjye nabizi. Abo bize ikigoroba. Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda. None se ku ishuri babigisha minisitiri ko yitwa? Ih, yampaye nka data. Ngo ubundi se bigufasha iki? Ni ukuvuga ngo uhera kuri Ahubwo si nyama. Eh. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu uriho ubu yitwa nde? Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ubu ngubu yasimbuye Jean Marie Vianney, nawe yitwa Jean Marie, ariko ntabwo ndizi. Kuki se wowe ntajya uzi? Iryo rindi niryo ntazi, rikoze kwitwa Jean Marie nawe. Rero nicyo impamvu. Oya, ni ukuvuga ngo njyewe kurumva ko byibura uko bajya basemura ndakuzi. Nese twebwe si tukuzi. Kuva kuri Gatabazi. Gatabazi, mbere ya Gatabazi hariho nde? Ubundi Mbere ya Gatabazi. Mbere ya Gatabazi. Gatabazi se niwe wabanje ubutegetsi kuba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu? Yari polisi deni. Ntabwo yari we. Ntabwo wabimenya nyine. Ntabwo yari we. None perezida asimburwa na Gatabazi. Gatabazi, ariko Gatabazi yagiye asimbura umugore. Ntabwo Gatabazi yagiye asimbura. Ih, hari umugore yagiye. Ntabwo yagiye asimbuye umugore. Ngana. Ntabwo nzi uwo mugabo ukuntu yitwa, wari ufite utuve ahangaha tw'utuzeru mukunda, ariko ntabwo nibuka. Nyine niwe Ntabwo witaga yari polisi umugore. deni. Babaza ikindi kibazo. None nakubaje minisitiri w'Intebe, niba utamuzi waba uba mu rwego rwawe. Wagitsinze mbese ni ngombwa ngo Yitwa umuntu minisitiri w'Intebe nyine, ni ukuvuga ngo yitwa Ngirente Edouard. Mungirene kubita kwa nsagariye. Oya, ntabwo ari ya ndirimbo ngo Ngirente, yitwa Ngirente Edouard, akaba ari Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda. Kunyara. Ushatse kujya gute? Kunyara. Nyara. Cyangwa ugenda umufashe kunyara. Se namwe mujya mufashanya? Se niba akubwiye ko Nase ashaka umugabo kunyara. ku wundi arafashanya? Uvuze ngo namwe mujye mufashanya, mwe murafashanya? Umugabo ku wundi? Oya, wenda wowe wamfasha. Nganyara ngo. Kureba ahantu igera, ni ukuvuga ngo wenda nkagira ukagira. Ase iyi nda ntabwo ikubangamira? Nase uragira ngo yikate? Nawe ubaze nk'ikibazo wajije. Nyine uragira ngo Ujya gukora nyikate. siporo cyangwa niyo urishije. Wese wakubaza ngo ayo mabere arakubangamiye, wasubiza iki? Amabere se abanga bakoma. Wese. Igibangama. Ikintu Itabangama. kikuriho, ikintu kikuriho uriyakira, kuko ntacyo uba ufite cyo Nyine kugikora, bro. okay, kiramubangamiye, ariko yariyakira. Nyine njye ikintu nshaka ubundi ni ikintu nshaka ko mumarana. Ubwira ngo Wowe ayo mabe Oya. Urashakaga ko tumarana nanjye? Ii, Oya, ubwira ngo kiramubangamiye. Cyakoze shamubajije ijambo ryiza, urabaza ngo akenda imbangamiro yange ayikate. Oya, wowe ntabwo wayikata. None Nyine se kwibaza ntacyo. ko abandi bajya muri siporo, wowe niyo urishisha. Nose n'ayo mabere arakubangamiye nyine? Amabere na abangama se? Eh? Wowe turi kubona yangaramitse gutya. Iki maze njye Uri guhumeka nk'umuserebanya. Oya, umva. Umugani wa Nyarudindi ni mbaye content. Ni ukuri ari guhumeka Njye ikintu cya mbere nk'umuserebanya kinshimishije ni pe. ukuntu mushubije rwose. Oya, ntabwo Bari bamubuze uhita umubona. Ahubwo anshubije atabanje kumva neza ikibazo baje mbanje. Rata subiramo. Amabere ntabwo Subira, agishaka oya, rata guhumeka. subiramo. Ndetse nawe Ariko mbabaye ndebe nda uri guhumeka Buri wese, umva nkubwire, Yes. buri wese ababazwa n'agatwaro yikorera. Ariko uza kuvuga ngo utinyarira. Eh? Gake gake utinyarira. Twe Uzi tugiye ko gusoza n'ubundi nabireba. uzi ko ugeze kurwara intuza, kandi yarwaye intuza buriya bitabigira. Uretse gato no kansebye mu kiganiro. Zihita ziza. Njyewe narwaye Zihita iki? ziza. Narwaye iki? Yarabizi kuko yigeze Ibyo byo kubirwara nawe. Njye nigeze kubirwara, ese nziye ku buryo nabirwara? None Ibyo ni ibiki se kwandi ko? Bise ni ibiki? Ntuzi ibyo wari uvuze umuntu ahita agira ni ibiki? Yagira ikiza. Iyo abishatse ahita anyara. Nyine iyo ushatse gukora ikintu uragikora nyine. Gikore. Ese uragikorera Nyara hano? kuri kamera. Ese ni umusazi? Nayicaza hano nyinyareho niba ashaka ko nyinyara. Unyara iki? Gusa naza nyare Cyarasaze. kuri kamera. Uzi uranyara kuri nyabunini. Ngo njyewe ndabanenze mu mutima wanjye, njyewe ndabanenze, njyewe ndabanenze mu mutima wanjye. Ha? Odise, ni ukuvuga ngo uyu mukobwa afite imbereka. Musekana imbereka. Ni ukuvuga ngo Imbereka ni igiki? muri ukuntu njyewe nsanzwe muzi n'ukuntu asanzwe ateye, ufite ibibazo hagati Afite bitatu. agahinda ko mu mutima. Ufite agahinda ko mu mutima, icyo ni icya mbere yabivuze. Ninde wakuyemo kategwa intuza? Oya, ako Ni ukuvuga ngo muri iyi minsi Niba umuntu- inkuru yawe iratrendinze ko utwite. Njye ntabwo ntwite. Banza nyine Bakurabure, bro, bakurabure. Ese Nanjye wanenge. byagenze ute? Bakurabure. Utabyemeye ko atwite, ubwo arandikamo Pasita Manase. Arahita abibona. Agenda arebe mu kiganiro yakoze yumve ko mu bintu twavuze harimo gutwita, bro. Urabyumva noneho urabona. Natwita hose ninde bireba kiwe? Bumvise cya kibazo gifite iyo bavuze cy'agahinda afite mu mutima, wumvise ukuntu atombotse. Afite stress. Afite stress. Mwana we. Afite ntihamuka. Harya hari umuntu urwara ikibagarira? We ni ikirwara inka. Ubwo mushaka kuvuga ko nawe yaba akiri nacyo yaba akiriwe mu ndwara mu Oya, poropoze eshatu zo? Ikibagarira ni indwara y'inka, kuvuga ngo kunywa bavuga ngo yanyweye amata menshi. Kuriza. Ni indwara ikibagarira. Ni ukuvuga ngo rero uyu nguyu we yarwaye Amajwi yose Niba ari amuru. atuze. Eh, ni amuru. Oya, ntabwo ari amuru nyine, ukuntu niba ukuntu Reka nyine mbabwire Koroma se. yuko uri Yeah, afite depression y'urukundo. umutima. Ushobora kuba umuntu ari gukunda ya ari ukuntu batamera neza. Umva, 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 umva mana, zino nziza. Nanjye ntabwo nari nzi ko umuntu akunda undi akaba yanasa. Nari nigeze gukunda umuntu, mana, imbere nk'umusazi mu minsi yashize. Mu minsi yashize vuba? Mu vuba. Gusa uyu muntu Abambwe yameze habona. Ni umukobwa tu naramukunze, numva twakwikundanira. Byo gukundana se? Ibyo wegere naramugize umugore nyine, ntashye nsanga ntwara n'ibintu, ariko ntwara ibintu namukunda. Ariko se kuva icyo gihe amara kugutwara ibintu akagenda, ntabwo nta wundi mugore urashaka? Wowe nawe. Ba miseri bakaba bari kugucika. Kandi Ukabura. Miss Era afite, ariko se Miss Ngiye kugira Era ngo ko nagure nawe Miss Era yabagore. narongoye. Miss Era yababwiye ko afite umugabo kandi bakundana Era ni baranye Frank. imyaka ingana. Nyine nabyo bibaye vuba, kandi ibyo byose Bari baziranye na byabaye aziranye na Ni Manyamaguru. Frank. Frank. Ntawe afite se? Ese aramwitirira mu Miseri, birashoboka ko ibyo ari kuvuga ari ukurira. Ndagukunda mbivuze mu byo. Se mbahora umbwire, cameraman, hari ujya uvumbura abantu muvombe muri cya kizu cy'amatafari, muvumbuye hano inyuma, muvumbuye hano hepfo mu rutoki, muvumbuye. Avumbura nde? Kandi Ese mama, ndakavumbura. dore abantu bari nidutakwegera kigali ngo tukuganirize. Usanga nawe yiyahuye. Turasanga nawe wiyahuye. Uziyahura ari wowe, nta wacu wiyahuye. Oya, ntabwo umuntu yagira aho yiyahura umuntu. Ariko disi niba ariko kabyibushye, ariko kabaye kabi. Kabaye. Ase ko nuba Ese ubundi nabaga mwiza ngo ndye? Muri mu minsi yashize wari mwiza rwose, ubona uteye ubusamba. None? None azaranye zagiye. Birakureba se? Umunota umwe ngo yabyibushye, undi nnyo zagiye, undi yapfuye, yewe yakugoreweho cyangwa mufitanye ibibazo byihariye. Ndagukunda mbivuze mu byo. Mufitanye beef. Ah, akunda nde? Wowe. Njye ntabwo nanjye naramwanze. Ariko ratabanza mugani, hari ikintu Hari ibintu muba bafite ubwabo. Njye Umunota miseri umwe yabaye naje muri bino bintu kabi, adafite ahantu aba agangika. Agangitse. Imana ishimwe niba afite ahantu abasigaye. Ubusiga mu nzu y'ibyumba bibiri na saro, ariko nubwo ari kure, ariko arahafite, ntabwo akibipfira mu Gashyekero. Ni Nyabyondo se? Ntabwo ari Nyabyondo. Ni muri Kigali se cyangwa Wakangutse ni wa mu cyaro? ruzingo. Ese nakangutse ndasinziriye? Ne aba Ni mu mujyi cyangwa ni ujya ku bitaro by'i Masaka bibaho. Ego kuma. Aba ku Bashinwa. Nigeze kujya i Masaka. None se tujye tuyishyura angahe se? Oya, moto yo kuyishyura mfite no kuyishyura, kandi ugasanga hava siko. Nyine se gutya shaka rwose i Kigali ntabwo uza ko gutya bijya igitaramo. Bigera iwacu nkaguramo n'umugati. Bigera iwacu bibiri nguramo n'umugati wo gushyira abana. None se Ko hari ubwo nawe ubwaho igitaramo harenga nshobora kuba nishyuye arenze ayo ngayo. Ubwo yageze i Butare. Oya, ni ukuvuga ngo uyu mukobwa aba kure, kandi urabona amazi yaho, kuko kariya amazi yarasiyo ya hano yamuhinduye. Niyo mpamvu yahindutse igikara, ariko niba mbona ahubwo ari inzobe imeze neza cyane. Oya, ntabwo ari nk'umuntu kuyasaka. ubwo kuri bo uri kubona za vitamine. Isa nk'urunyange. Ese kuki uri komengereza? Gusa njya ngo mpegereze. Se wamwiyeretse neza atakuhengereje? Reka kwitegereza Yego, neza. Itunarike. Ko waba usanga afite agahinda muri we. Itunarike. Ushaka kumureba? Pura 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 pura. Ese gusa afite ikibazo, kuko ubundi ukunda kwiyitaho kuri bino byose, urabona ko yabaga yakozeho. Shamani, mbabara. Yicongesheje. Ese wamutayemo? Bundi iyo umuntu muri inshuti nk'uko nguko, ntabwo iyo ubonye ikibazo nk'icyo ngicyo uhita ukizana ahantu, uramwibetana. Niba yabuze nawe amafaranga yo kujyana aho ngaho, ukayamubwira ukayamuha, ariko utamusize hano. Afite umugabo urenze umwe, icyo namufasha rero, iyo bavuze ko uriya musaza arababara. Ese ni umusaza cyane? Ubwiza ukuri nyamabuye. Umusaza sha usenyeye urugo, mbese ihangane bibaho. Yes, ni ukuvuga ngo rero bafana ba Vanilla, ngiye mbane nshimire Ni Vaniya TV Show, mbane ntabwo nshimire ari Vanilla Vaniya. TV Show uba wadutekerejeho, agatanga inkunga kugira ngo tuze gukora, noneho akaba, ariko ni umugore, ni umugabo. Byombi. Nanjye Kuko afite vanilla ni umugore vanilla. nawe akaba umugabo, bose si Ni umugabo Vanilla. Bose ni umwe. Ni ukuvuga ngo rero Imana ijye imuha umugisha. Kubera ko wumva izina nyine ari nk'iry'abagore, Ni niyo ukuri mpamvu uhita tumushimire pe. utekereza gutya. Mvuga nyine Mushimire Vanilla. cyane, ndetse cyane cyane. Mushimire ko bikora ku mutima Harya ubundi wazi. umwana wawe Umva. yitwa nde? Baretse Mwana wanjye mbabwire. mukuru w'imfura yitwa Munezero Patrick. Munezero Patrick, ubwo ushobora nawe kumwiyitirira kandi. Afite imyaka ingahe? Yari mu wa mbere segonderi. Fura na se baba bangana. Yagiye ejo. Yiga? Mu wa mbere segonderi, yiga mu Ruhango. Sikoriya nawe uri Ufite imyaka igisaza. ingahe? N'ubu ngo mfite 38. Ushaje wandavura. Ashaje agize ati Shaje nandavura. Yandavura yandaranye. None ufite imyaka yose ufite ukaba uri guserereza umwana w'umukobwa? None se ufite ngahe? Sha, icyo nzi cyo, wavutse mama yiga mu wa kabiri primaire, twumuruta nk'inshuro 10, kandi iyo ngiyo niyo wemereye kuri kamera, iyo uhishe niyo myinshi. Oya, ntabwo navutse nani 7, ngabikube byumve. Noneho ndapfuye, okay, ni ukuri. Arakangutse. Yesu we bara. Yesu we. Mana we. Kandi ngo nuba niyo muri bya bivuga ngo Yesu we, ngo Yesu we, ngo wamumaye wese, Yesu we. Umva, ni ukuri pe. Njye mfite abana batatu. Murajya ngo- Mana. Muri uyu mwaka noneho turimo ngiye kubyaramo abandi babiri. Batanu. Batanu. Vaniya. Ni ukuvuga ngo kuva nanjye umwana ngiye kubyara mu busitani. Ni Vaniya TV Show. Ariwe nzita, nzamwita Superstar. Vaniya. Superstar. Vaniya TV Show. Ntabwo wemera kwita umwana uko ushakara, nzamwita Superstar. Super. Hari ikibazo se Superstar? Kuko avutse ari superstar. Avutse muri bino by'ubusitani. Murerere hehe? Ni umuntu wandebye aravuga ati biteye ku rumbone meze Azaba uzi nk'imfizi izina rya y'akarere. kabiri ukuntu rizaba ryitwa? Umwana we azaba yitwa Murerere hehe Superstar. Inde? Oya, nta byo by'ibinyarwanda bizazamo. Murerere. Ni Superstar. Umva, ni ukuri kw'Imana, reka mbabwire, uri kumva? Vuga udafite ibibazo gahamba. Mureke mbabwire. Zamura ijwi riko. Mureke mbabwire. Njye ngiye kubasoreza kino kiganiro. Ujye kunyara. Ubundi oya, nawe ngiye kunyara, ahubwo ngiye kujya kuri banki kandi bafunga Ariko saa se ko- 11. Ceceka wumve se. Muzehe yagakoze akazi se? Ejo ndakora wewe. Mbere gatumva ziba. Muzehe, muzehe, muzehe. Okay, umva amabwire rata, saa 11 ziri hafi kugera, ngiye kuri banki. Mukore subscribe kuri Vaniya TV Show. Gahaguruka nyine ugende wa ruzingo. Se nawe soza. Ngiye se ndasoza, kandi ntabwo ndashyashaka kuvuga. Ngaho Imyuka ari iyanjye. Ngaho. Wowe kuri banke. Ejo ko twavuganye n'ejo bundi no kugura imvange ari danger, kuri banki ubitsamo iyo banki. Ihindura ibi. Hindura ibihe kano kanya. Kubaza ijambo rimwe. Niba Kuva si uwo ryari musaza kamubaza hari ijambo numva rimwe. amenyemo. Aha, buretse gato. Umva uko yabivuze neza. Utishinguye. Yes. Utishinguye. Oya, nyine impamvu namubwiraga. Umusaza twabipfira muri iki kiganiro. Umva, njyewe ntabwo Umusaza twabi nawe wamaye ari wowe, ari we na Ngo mintuze. Ubundi ngiye mbasabiye gutuma Sister niba Rata, byakunaniye. gira ijambo rya nyuma mu muvugo dusoza. Nta jambo ngiye mfitemo ikintu namuvugaho. Rero reka nkubwire nyuma we. Uvuga nabi atagukubita. Oya, ndamuvuga nawe nguvuga si. Dore yazamuye umunwa, wajya ngo bambusuriye. Yose umunwa niwankubitishije. Reka nkubwire, niba umuntu yahereye karakuyama ku musaza, ukaba uri gutuma ibitekerezo bijya kure, uwo musaza amushyire ku ruhande, umureke, biba ari ubuzima bwanyu mwembi. Bwande? Nyine niba ari ku ruhande, uwo musaza mumuziranye, akaba atabishaka kumuvuga, murekane. Araharira? Umusaza we. Si umusaza ni uwase Nyine arahari. cyane uwa nyuma. Nose ubundi buriya n'ubuvambara n'umusobanuro. Wajya umenya ibyago. Nujya ubwira umuntu ngo arwaye inda, Akarakara. Akarakara. Ziba zirimo. Ziba zirimo. Ziramaze. Cawu cawu rero nakagaruka.